Fuck me. Fuck you. Mu gihe igitekerezo kinjemo, ngomba kucyandika nkagitura mikoro, kikabaturamo. Tubyirukamo, dufashe akaboko, mudukurura aho mushaka kutujya, tukanga kugerayo. Igisenge cy'inzu kugira ngo gikomere, bagomba kuzirika sharupandi imikwege y'icyo gisenge gisakariyeho. Inyubako y'amagorofa 25 ntiyakomera batabanje gushaka ikizwi nka fondasiyo. Abahanga nyungu n'abavumbuzi bafeke bavuga yuko isi izenguruka, ariko uwakoresha inyurabwenge ugasanga ahubwo ari twebwe ubwacu twizenguruka. Uzicara mu ntebe ikomeye, akambara kositime nziza cyane, n'umwe wabashije kuvumbura igisasu cya nikireyeri gishobora guturitsa Afurika mu kanya gato nk'ako guhombya. Umwe utazaha agaciro imfubyi n'abapfakazi, bizaba bisigaye iyo ku muhanda. Tubyiruka mudufata akaboko nk'abana bato, tukagira ngo ni muwe mushaka kutuyoboraho, mushaka kutujyana, twebwe tukanga kugerayo. Igisenge cy'inzu kugira ngo gikomere, bagomba kuzirika imikwege ya ropandi y'icyo gisenge gisakariweho. Inyubako y'amagorofa 25 niyakomera batabanje kubaka ikizwi nka fondasiyo. Bantu bakuru, muramenye aya magambo tuvuga, ntimukayasobanurire bano bana batumbaraje mu makote, ahubwo ni ukugira ngo muzayatugereze kuri bano basaza babashije gukora bakagera ku gasongero k'isi. Uyu munsi unyumva ndetse mfite n'uruvugiro, reka ngufatirane nkubwire ku by'uyu musaza waturishije umuhengeri wari uri mu nyanja. Inyanja avuga ni u Rwanda, naho umuhengeri ni jenoside yakorwaga aha mu Rwanda. Bigakekwa ko umusare wari utwaye icyo gihe washobora kuba yari yanyweye ibiyayuramutwe. Umuyaga ukomeza kuba mwinshi mu nyanja, miliyoni irenga irahatikirira, benshi bahasiga ubuzima. Umucunguzi ahageze afata wa mwana wari waravuganye, intoki zisumbanya arazikata, ibaruguwe, maze amubatiza akaringanira, abari basigaye bose bahinduka umwe. Ujya unyumvira iby'iyi si dutuye shumi. Yinjira mu isi y'agahinda, mu isi y'imibabaro, benshi bicuza kubaho iyo babona ibirimo kuba. Wenda wishimye umunsi umwe, ejo bundi uzaba uri gushyingura. Uyu munsi uri kurira bigasimbura n'ejo nabwo ugaseka. Abo tubuze uyu munsi, ejo ntituribuka, ndetse n'ingirakamaro z'iyi si iyo zigiye zirazibangatana. Twayobewe kubaho mu buzima bwiza, none ubu ngubu agahinda n'intimba nibyo bituranga. Kuvuga ibitavugika, ibyo ngibyo ukabizizwa, kandi nabyo bikoreshwa amagambo.